nta waruzi ko imirwano yakongera kubura mu mbaraga zimeze nk'izi ngizi. Benshi bibazi ko byarangiye tariki 19 z'ukwezi kwa gatandatu ubwo Twirwaneho M23 basobanuraga neza ko bari muri Minembwe. FARDC bayikubita yareba inzega, Minembwe bakayigarurira, Minembwe bakarimo kwigenzura mu buryo bwuzuye. Benshi bibiraga kubwo birangiye biza Minembwe bishyizweho akadomo, iz'urugamba rukomeje guhanganirwa muri kara gace rushyizweho akadomo, agiye gutegerezwa icyitwa amahoro ku buryo busesuye. Ariko siko byagenze. Umurwano wongeye kuvuza ubuhuha mu buryo bukomeye cyane mu gice cya Minembwe. Mwaramutse. Tariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2026. Genda umugwa Kamanzi w'Uruwande. Ibivuga kutaka bwa Republika ya Congo byinshi ndi nayo tugomba kubimenya kandi ubwo naguhaye ikaze. Imirwano ikomeye ahagana Minembwe, FARDC na Wazalendo bakomeje gukora ibitero bavuga bati nago turashyira ingurugundu tuzazishyira mpaka twabaye icyo tugomba kuba cyo agace kose tugomba kukigarurira. Minembwe igomba kujya mu moko ya FARDC olingate. M23 nayiti barababeshye nta ntare irisha, intare nta nige na kimwe ishobora gusinzira ngo yibagirwe kurinda ibyo igomba kurinda mu ishyamba. Barababeshye twe mwami bami b'ishyamba dufatanije n'amadubu tuzakora ishoboka byose agace karindirwa umutekano. Kandi ubwo bijyanye n'itangazo ryatangajwe na FC23 mu kiganiro bajyanye n'itangazamakuru babwira yuko ibiri kubera muri kara gace bari kubikurikirana neza kandi ko FARDC icyo yibwira itazakigeraho. Bamwe barashika bandi bavuga ko bidakunda ariko byarakomejwe cyangwa se byarabaye. Imirwano ikomeye irimo kubera mu gace ka Minembwe. FARDC ikomeje ibirindo zayo ngo nubwo inyeshyamba zifatanije zayirwanije ngariko ibirindo bya FARDC biracyagazweho bwuma muri abyerekezo. Wait. Tariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu hiriwe havugwa igitero simusigatiye 23 cyitwa offensive gusubiza inyuma FARDC mu birindo byose bitandukanye byegereye Minembwe kugira ngo baturishe Minembwe yose bizere yuko umutekano wuzuye. Ako gace ka Minembwe M23 na Twirwaneho ngo bagomba gukora iyo bwabaga kugira ngo hagurukire FARDC byange bikunde. FARDC bayirukanyishe tic-tac pack bayivane mu gace gahagamiye cyane cyane kuri Madegu centre. Byagenze gute rero? Amakuru aturuka mu nsego zibanze avuga ko kuri wa gatanu havuzwe imirwano ikaze mu misozi miremire ya Fizi mu majyepfo ya Kivu, aho imirwano cyangwa se aho ingabo z'igihugu za Republika ya Congo zahuye n'umutwe twaje intwaro ugizwe na M23 Twirwaneho ndetse na Red Tabara bagatazira ko RDF ingabo z'u Rwanda zafasha nubwo u Rwanda rutavyemera. Ibyanditswe n'abanyamakuru muri Congo bisurwa n'itwa Batubenga banditse kuri X bakunze bavuga ibyabaye bati nyuma y'imisi itari mitse imirwano ikaze yabereye mu nkengero za Minembwe. Amakuru arahoraho avuga ko ihuriro ry'inyeshyamba zagabze igitero ku gicamunsi bituma FARDC ikura cyangwa se igera mu birometero byinshi irimo kurwana mu buryo bwuzu. N'imirwano byange bikunde ngo yari kuzamo imbaraga ziremeye. FARDC ubwo cyane cyane ko mu kurwana kwayo yari yishaka kwinjira muri Minembwe, ariko ibitero biremereye cyane byatumye M23 isa nkaho isubiza inyuma. FARDC ikora withdraw iba mu bice bike cyane byegereye Minembwe byari bugufi cyane ya Minembwe, basa nabigizwe inyuma na M23 nk'uko ibivuga. Urwara rugamba rutoroshye cyangwa se ibyarihangana ikomeye muri kara gace birangira bibaye ikibazo cy'imbaraga cyane ku ruhande rwa FARDC. Abahagarariye societe civile mu gace bavuga ko indege za pilote za M23 zagaragaye muri ako karere mu minsi ishize, zagabye ngo ibitero mu birindiro za gisirikari ndetse n'ahandi hantu atuwe n'abaturage mu gice cya Minembwe. Burya M23 bishinja FARDC akoresha ibitero by'indege za pilote byibasira abanyamurenge. FARDC nayo ibishinja nk'ibyo ngibyo M23 akavuga ko nayo ubwayo ikora ivyo bitero. Muko amakuru menshi yatanzwe n'abaturage bivuga ingabo za FARDC ziracyari hafi ya Minembwe kandi zikomeje kwirwanaho nubwo igitutu cya gisirikare giterwa n'inyeshyamba gikomeje. Buretse M23 ishimangiye cyane ko yagabye ibitero biremereye cyane kuri FARDC kujya abayigize inyuma. Nizo FARDC nayo ubwayo iravyemera
ko kuva ku itariki 19 z'ukwezi kwa gatandatu ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu ndetse n'iri joro rikeye bahanganye n'ibitero biremereye by'imbaraga bidutse kuri 23 bigomba kubavana muri position nizo hari position zimwe batakaje nka position igana Ilundu igice cy'imbere ahari 23 ku munsi atariki 18 bongeye kwitakaza sura mu y'inyuma nanone ariko muri Ilundu aho FARDC ariko nanone ibindi bice byose ngijyagaze muri position zayo aho yari iri itigeze itakaza na position nimwe mubyerekezo bikikije Minembwe nika ba civil baho ngaho na societe civile bavuga ko FARDC ikomeje kugenzura uduce twose twaho atwari yafashe mbere turimo Kalonze Kalinji Micenye ndetse n'utundi dutandukanye bagaragara neza ko baturimo mu buryo bwihariye nkuko bigarukaho cyane n'abaturage kugeza ku mugoro washize umutekano warukiri muke cyane mu gihe abaturage ba civil barakomeje kubaho mu bwoba burangwa no kwimuka kwabo ndetse n'ibyago bifitanye isano n'iyo mirwano yari ikomeje kwera muri kara gace aho benshi bafite ubwoba cyane cyane bw'ibitero by'inyirizina bishobora gutera icyuho ndetse n'ikibazo cy'umutekano muke nyirizina mu buryo bwuzuye cyangwa se bwihariye muri kara karere hakibazwa ikigomba gukurikiraho ariko FARDC nubwo yavugaga yuko iri gukora ishoka zose kugira ngo yirwaneho M23 igabatunguza indege zo mu kirere hari amakuru yemeza yuko batangiye kuzamura na bimwe mu bikoresho by'igisirikare bidasanzwe bifashwe cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba mu batanga buhamye cyangwa se bashyigikira Wazalendo na FARDC bavuga ko kuri ubu FARDC ikiri mu bice bitandukanye biracyari muri ino bice bikurikira Madegu Kiziba Kabingo Muzinda Mishashu Runundu Mutanoga Ilundu Kitavi Bidegu duce twose tukirimo FARDC nubwo nanone position nk'iya Ilundu position ya Kitavi position ya Bidegu aizo position nyiri zinazikugabwa yitero kongeho position ya Kiziba ipoza Kiziba neke kugabwa y'ibitero kugira ngo FARDC bayivane ku kibuga cy'indege cya Kiziba kigenzurwe na M23 na Twirwaneho nzi neza ko tariki 20 bumvishe bavuga yuko Kiziba airport igenzurwa na M23 gusa makuru atuka muri Wazalendo na FARDC bakavuga ko koko bahanganye n'ibitero za M23 biza bishaka kubigiza inyuma ngaka gace kagenzurwe byuzuye cyangwa se agace kigarurirwe byuzuye na M23 ariko ngo M23 ntagira akageramo Kiziba yuko cy'indege cya Minembwe nyuma kidafitwe na M23 twirwaneho kikaba cyo maboko ya FARDC ndetse na Wazalendo akare bari kwagenzura byongeye gushimangira cyane ko isaha ku yindi ibitero biramutse bikomeje intambara iramutse ikomeje bishobora gutera nanone igihombo gikomeye cyane mu nguni nyinshi z'akarere ka Minembwe gusa ariko FARDC ikamenya yuko ngo hari ibitero bikomeye cyane M23 yapanze nk'igitero cyabereye mu gace kegereye neza Bidegu makuru yemeza yuko uburyo M23 yaje irwana ifatanije na Wazalendo na Twirwaneho bagwana na Wazalendo na FARDC bakoresheje amayeri y'urugamba ku buryo budasanzwe nyuma y'igitero cy'indege cya pilote bahise bakushumikira icyarimwe bagaba igitero ko hari position bakomeza kwinjira imbere bashaka kurimbura burundu iki cyerekezo ngo bakigaruremo barimbura mu position zose za FARDC gusa amakuru akemeza ko FARDC yagerageje gukomeza kwirwanaho bikarangira igice cyose kitigaruriwe nkuko byari byapanzwe na M23 Twirwaneho hanyuma rero uko iyo mirwano ivugwa muri izo nzira cyangwa se muri ibyo bice ko ari kugerageza kwigarurira buri gace kose cyangwa se buri position yose andi makuru ari gutangazwa n'abarwanashyaka ba Wazalendo akavuga ibitandukanye n'ivyo ngivyo akavuga yuko nabo batoroshye bari gukora ibishoboka byose kugira ngo bakomeze bihesha icyubahiro imbere ya M23 kandi badashaka icyitwa gusuzugurwa ku mirongo y'imbere ku rugamba hanyuma ikindi kinavugwa nuko ngo batemerayo iby'imirwano ndetse n'amagambo ari gutangazwa na Twirwaneho baravuga ati nimba Twirwaneho M23 bavuga bati twirukanye FARDC muri Minembwe none birukana FARDC muri Minembwe gute kandi mbere yabari batangaje bavuga yuko FARDC igeze igera muri Minembwe ni gute FARDC yukanwa muri Minembwe ahantu itigeze igera igeze gitungurana nk'ikibazo gikomeye cyane bwa mbere tariki 19 na tariki kuva tariki 18 tariki 19 byatangajwe na M23 yuko aribo bagenzura agace ka Minembwe ko FARDC na Wazalendo bagerageje gukora ishoka byose ngo bigarurire Minembwe nyuma gato tariki 19 tariki 20 itangazwe ko bamaze kuvutagura FARDC bayirukankanye bayivanye mu Minembwe hibazwa ngo ni Minembwe zingahe zabaza ziri mu FARDC ahandi ari M23 Twirwaneho hanyuma akaboneka handi FARDC yamburwa ho muri Minembwe
mu gihe izindi position Mikenye n'ahandi bivuga ko bakirimo ari ubwo bari kubyitangarije ikomeje kubera benshi ikibazo gusa ariko amakuru akemeza yuko Lanfol yageze kuri kuri M23 Twirwaneho yaturutse mu gace ka Mwenga ku ruhande rwa Kasika abandi batuka Walungu Uvila mu gice cya Kaziba Lumbambo Bijombo binjindani muri Minembwe batangiye guhangana na FARDC na Wazalendo ariko iyo axe yaturutse muri Bukavu izanye abandi basekere ba commandos bazi bashuriwe na za drone zagiye zikumira FARDC kugira ngo badakumira izi ngabo ngo ziri kwinjira ku mirongo y'imbere ku rugamba nibyo byahise bituma FARDC bahita bakwitirwa hareba inzega kuko haje amaraso mashya yo gufasha Twirwaneho M23 muri kara karere byongerera nanone ubushobozi izi ngabo za M23 Twirwaneho ukora ibikorwa by'urugamba kuri terrain ndetse n'ihangana ryuzuye kuri terrain bizongera kugaragaza neza cyane uburyo urugamba rumeze muri kara karere ama nkuko bigarukwaho cyane n'abasekare ba M23 Twirwaneho bavuga ko bakiri muri Minembwe bubwabo cyamakuru yitwa umurage yegamiye kuri Twirwaneho gitangaza amakuru yuko ibintu zifashe agaragaza neza ko ibikoresho byo bya gisirikari abasirikari ubu muri Minembwe byose ari sawa sawa nubwo amye neza ko ari bagenzura agace ka Minembwe ibindi byose bitangazwa atari ukuri bati ingabo amadubu zowe na General Charles Matama zasubije inyuma ibitero zose byari byasatiriye centre ya Madegu ifatwa nk'umutima wa Minembwe nkuko aya makuru abivuga kuvejo ibitero zose byasubijwe hakurya ya Rwiko ngo FARDC na Wazalendo bari baje gutera M23 Twirwaneho by'umwihariko Twirwaneho ya General Matama bakoze ibishoboka byose bayobowe nawe bakora operation Karundura yo guhangana na FARDC yari hegamiye ku cyerekezo kigana muri Madegu centre nubwo bye byatangiye kubanza guhakanwa iki kinyamakuru cyabigarutse kivuga yuko koko FARDC bari gufi cyane ngariko basubijwe inyuma zako kanya n'abarwanyi babasikari b'abamadubu n'ubana Twirwaneho muhaba abari banyuze Ilundu Gakenge mu Karanzi nyuma y'iyi mirwano bamwe mu baturage bari barahunze batangiye gusubira mu zabo kandi ibikorwa bimwe na bimwe byongeye gusubukurwa abango basikari FARDC bari bateye Madegu baturutse Ilundu abandi baturutse Gakenge abandi batinyutse mu Kalenzi abanyuze Kalenze Gakenye nabo bazamutse bagira hafi icyuga kindi cya Kaziba abangaba ngo bose basubijwe inyuma na Madubu Twirwaneho maze abaturage bari bavuye mu byabo bagaruka mu ngo zabo bikorera ibikorwa zabo za buri munsi kuko agace kamaze kohorwa na Twirwaneho kandi nyirizina ntabwo babugihari Nari Charles Matama we yagaragaje gutambamira aka gace agaragara tambagira centre ya Madegu ngo nk'ikimenyetso cy'uko umutekano wagarutse muri iyi centre ibigaragaza neza ko FARDC na Wazalendo bavanye muri Minembwe byuzuye ari bo bahagenzura kandi ko FARDC na Wazalendo kuzongera guhirahira baza muri Minembwe bizagurana andi makuru ngajya ku kintu kinyamakuru radio Umurage ifite ngo gihamya ngo nuko igihugu cy'u Burundi cyoreje izindi ngabo zo kongerera imbaraga izari zisanzwe zikorera muri Minembwe Taliki 20 z'ukwezi kwa gatandatu ku isaa 4 amakuru atangazwa nuko hari abasikari benshi batutse mu gihugu cy'u Burundi baje biyongera ku bandi bari muri Minembwe kugira ngo batangire gukora ibitero bya gisirikari kuri Twirwaneho cyangwa se M23 mu Minembwe no kugira ngo aka gace ka Minembwe kigarurirwe mu buryo bwuzuye ikaba zarongeye kugaragaza neza cyane ko FARDC FDNB ari patana rugi ubwo bemeje gukorana cyangwa se gukorera hamwe baga bitero mu nguni nyinshi ndetse no kuvana uwo bita umwanzi mu gice cya Minembwe nyirizina kandi ko bigaragara neza cyane ko bigaragara ko byongeye kugaragara ko aka gace bafite uburyo bashaka kukagenzura ariko M23 Twirwaneho bakaba bafite uburyo bwabo bw'imikoranire cyangwa se bwo kugenzura byuzuye aka gace bivuga ko mu ntambara ngo yabaye ku munsi ataki 19 tariki 20 Ilundu ngo abarundi bari batakaje umubare munini w'abasirikari amakuru akavuga ko izo ngabo zanyuze mu nzira za Nyaruhinga Mukoko Nyamabuguma ndetse na Pwezero berekeza mu Minembwe nyirizina abasirikari ba FARDC ndetse n'abasirikari ba FDNB barafite gahunda yo gukora ibikorwa biremereye cyangwa se bafite gahunda idasanzwe yo gukora ibitero idasanzwe muri karagarere ariko urebye uburyo nanone bari bakoze operation yo kwerekeza muri Minembwe
bari biteguye byuzuye. Abasirikari ba FARDC bari baranyuze n'ubundi byanza batuka Pwezero baza muri two duce twose bagera muri hafi ya Madegu. Hanyuma M23 ngo niyo ko yabasubije inyuma cyangwa se niho yabavanye ibasubiza inyuma bongera kuva muri Minembwe bagera mu bice bya Pwezero nkuko yo ibivuga. Sande rwa FARDC na FDNB na Wazalendo se bavyemeza gutyo. Agace ka Mukoko bavuga ko nta mirwano yahageze na Nyaruhinga. Kuri Pwezero ngo biracyari mahwi amahoro n'umutekano wuzuye. Gusa byo utekereje uburyo hari intera kujya kuri Pwezero uturutse imirwano kubera guhita wemeza ko muri Pwezero ari kubera mw'intambara uburyo bimwe biragoranye. Dore impamvu eshatu. Ya mbere, mu gace ka Madegu nyirizina setka Madegu ntabwo FARDC igeze igaragaza ko ifitemo ibice cyangwa se yigaruriye kuko igaragaza nk'amafoto ihari. Usibye abasirikari ba Twirwano bagaragaje ko bariho bahagenzura mu buryo budasanzwe kandi ari nabo bagaragaza neza cyane ko bafite ubushobozi bwo gukomeza kuhagenzura. Usibye ivyo utundi duce dukurikira tuva muri Madegu byavuga ko turimo FARDC biramutse baye ngombwa ko makumyabiri Twirwano bavana muri izo nzira. Utwita twumva uduce twa Mikenge, Rwisankuku ndetse nyirizina na Pwezero tubayitombe moko ya Twirwano M23 kandi byo bishimangiye cyane cyane ko FARDC yigijwe inyuma cyane. Kugeza amagingo yangaya biracyavugwa neza cyane ko bagifite imbaraga FARDC na Wazalendo zo komeza kugira imbere muri Minembwe ari no mpamvu bakomeje urugamba. Gusa abarimo Moise cyangwa se Maître Moise Nyarugabo we ahamya neza cyane ko Imana yatabaye Minembwe. Amagambo ya Nyarugabo reka nge nawe tuyasome. Yanditse ku rukuta rwa X yagize ati igitero cy'umwanzi muri Minembwe cyakuweho. Ndavuga iki cyashemwe umwanzi hamwe nacyo bose bashemwe. Kandi ibi zavuzwe na Nyarugabo nyuma yuko FARDC bari kuva ko amaze kwijinjura. Maître Moise Nyarugabo akomeza agira ati nubwo hari ibisasu byatewe n'indege za Sukhoi, indege za pilote n'imbunda nini n'ibisasu z'intambara nka ibihumbi n'ibihumbi zo mu ngabo za FARDC na za Tshisekedi na FDNB ndayishimiye Wazalendo na FDLR ndetse n'abacancuro b'abazungu bari bafite position zerekeza hagati mu gace ka Minembwe batsinzwe basuzwa inyuma hakurya y'uruzi rwa Rwiko. Nikavuga ko basuzwa inyuma hakurya y'uruzi rwa Rwiko. Rwiko iri kure. Ati mu zukuri kuva M23 yava muri Uvira ku cyumweru tariki 18 Mutarama 2026 iroro ry'ibice by'ikibi byongeye kugaba ibitero ku misozi ya Minembwe maze bigarura Pwezero nyuma y'ibyumweru bibiri gusa. Akomeza tubarira ati kuva mu mpera za Mutarama kuva hafi ya Mutarama niko asobanura ibyaba nyine nyuma ya Mutarama nyuma ko M23 ivuye muri Minembwe muri Uvira. Ati kuva muri Mutarama kuva mpera za Mutarama guhera kuri Pwezero iri siramwe rya FARDC FDNB n'abafatanyabikorwa babo bagerageje gufata Minembwe ariko ntibigire icyo bigeraho. Kugira ngo babigereho kandi mu bubi bwabo buzwi bamaze amezi 6 batera ibisasu bakoresheje indege z'intambara n'indege za pilote amagana abaturage b'abasivili n'imidugudu yabo, bituma abantu benshi bapfa abandi barakomereka basenya kandi bangiza ibintu bitagira ingano ndetse n'abantu benshi barahunga. Akomeza agira ati kuri iki cyumweru leta y'iki 14 Kamena 2026 bifashishije ibitero bikomeye kandi bitarobanuye bafashe agasongero k'umusozi wa Ilundu mu gace ka Ruhinamavi aho batangiriye ibitero rusange ku midugudu yose iwukikije. Ati umudugudu wose bagezeho nubwo amasaha make mbere yo kwirukanwa batwitse byose. Uku niko bimeze ku midugudu ya Kalinzi na FARDC na Wazalendo iya Bidegu na Ilundu aho FARDC na Wazalendo n'abarundi ndetse n'iya Gakenke bikabije n'ingabo z'u Burundi zihari bakoze yagashya. Ariko yemeza neza ko iyo midugudu yose icungwa na FARDC na Wazalendo n'abarundi. Ati amashusho ari hafi kujya hanze y'ibyo bakoze. Ati mu gitondo cyo kuwa gatanu tariki 19 Kamena 2026 igitangaza cya Minembwe cyarabaye. Imana ya Minembwe hamwe na Twirwaniye na FCM3 yakiriye abaturage ba Minembwe ubutabera yirukanye ingabo za FARDC n'itsinda ry'abafatanyabikorwa mu birindo zose bari bafite basubira inyuma y'uruzi rwa Rwiko aho bari bamaze amezi menshi. Nko gushimangira cyane cyane ko na za position zindi nubwo ngo zari za FARDC bari bahari
ngariko batangiye kuzivanwamo bakirukanka kibuno mu maguru tikitaka pekpak yo mugezi wa Rwiko ngari yo bari Rwiko ubwo ni munza zigana neza neza muri Centre Afrique epfo ugana Baraka. Ikindi yagaragaje ati naho ibindi sabakisiki dukunda gutera ibisasu abaturage be ndayishimiye umukozi wungirije w'intambara z'abandi kugira ngo abahingaruka z'ibyago zabo bari biteguraga kujya Minembwe baturutse Kinshasa na Bujumbura kubera impamvu z'ubushinyaguzi wagashinyaguro n'ubushinyaguzi kubaguye mu banyamurenge ni mupakurura amasakoshi yanyu urugendo rwasubitswe niko Nyarugabo avuga. Kandi bikaba bigaragara neza cyane ko ngari ikinyoma cyo kuba bakigira muri Minembwe. Nyarugabo akomeza agira ati twahisemo guceceka no kugutaka kwacu mukomeze guceceka kandi igihe kirekire. Ndashimira abaturage ba Minembwe ubwo ubuhanga bwabo bwanira gusa nibyo bizana ukwihorera. Muri make Nyarugabo nashimangira cyane cyane ko FARDC bayikubitiye hareba inzega bakayirukankana agace bakayikambura. Gusa kugeza magingo aya ntacyo FARDC iravuga nkayo ubwayo natangaza FARDC iravuga. Dore rero ishyano benshi bavuga rishobora guhita rivuga. FARDC yavuga yuko yatewe cyangwa se yagabweho ibitero by'uruhurirane ikavuga ko ije nayo kugira gusubiza mu bitero by'uruhurirane. Ubwo muri no bitero byo gusubizwa inyuma byakozwe na 23 bivuga ko nta drone FARDC yakoresheje ndetse yewe nta n'ibikoresho bya gisirikare hambaye nka za suko yakoresheje nkuko byayikoresheje mbere ijya kwafata cyangwa se kwigarurira. Bamwe muri bo babona ko ari uburyo bwa strategique cyangwa se uburyo budasanzwe bwo gusa nkamagara umuntu wifuzaga akakwegera kugira ngo umusubize inyuma noneho mu mbaraga zidasanzwe. Kanibazwa impamvu FARDC yabanje yatangaza ko yafashe centre ya Minembwe kandi itayifashe, hanyuma mu gihe FARDC ikabwe ibitero igasa nayo isubira inyuma idakoze urugamba rukomeye cyane n'ubwo yakoze ngiri kwafata. Mwe nkabona ko haba harimo agatego kaho katezwe ngo M23 twirwaneho. Abandi batera kashaho gukubisa bayaguhishenjuye. Urava mu ngoro ukagenda ukajya inyuma y'ingoro ukibwira kuzagaruka kuba umwami. Ibyo ntago bikunda. Gusa ku mirongo y'imbere ku rugamba cyangwa se strategie z'urugamba akenshi zizamo amanyanga menshi, buri wese akora iburyo bukomeye cyane cyangwa se buri wese akora uko ashoboye kugira ngo akoreshe imbaraga ze cyangwa se akoreshe ubushobozi bwe, akoreshe technique ze, strategie ze ku buryo ku rugamba agaragara ko ari intwari. Kugeza magingo ya FARDC iramutse ivuze ko iyo utangiza igitero gikomeye cyangwa se igiye kongera kugwa igitero kidasanzwe kiswe gusubiza inyuma umwanzi no kongera kwisubiza udushya ririmo, ahanga niho benshi bavuga ko hagiye kuhinduka kubera intambara none kuruta mbere hose. Gusa nanone kandi bigahita byibazwa ngo none M23 yarangije kujya muri kano gace kongera kwigarurira iriya midugudu, ubwo yaba yicaye ubusa gutyo gusa nta kintu yaba yishingikirijeho. Ari impamvu bavuga bati wamenye ibyaha hantu. Uyu mugabo yitwa Colonel Michel Apollo Bangala yavuze ko yaba yishe Apoko Bangala na Apollo, bivuga ko yiciwe muri mirwano yabereye muri Minembwe. Gusa amakuru yaje gushyirwa hanze na bamwe mu basirikari ba FARDC baya makuru abanyamakuru bo muri Congo avuga ko uyu mugabo ngakiri muzima ndetse banamugiranya nka Mamadou. Dore icyo bavuze kuri X bati mwari yacu iracyariho. Michel Apollo Bangala ati iracyariho kandi imeze neza. Ibi bikaba bibabaje cyane abavugana cyangwa se avugize M23 bakunze utazira u Rwanda. Turagerageza kugoreka X ukuri kuzahura gutsinda amakuru atariyo. Bashimanya cyane cyane ko akiri muzima mu gihe amakuru akwirakwiye cyane cyane tariki 19 ku masaha y'isa 7 yavugaga ko amaze kurasirwa mu gice cya Minembwe aho yari yihishe mu buvumo bamaze kumurasishayo drone za M23 zimaze kumusuka ibisasu. Amakuru aremeza ko ari muzima ndetse ngo ameze nka Mamadou warwanyije M23 mu gihe cyashize, ngo nawe rero aje muri kino cyerekezo kiva mu gifu kandi agiye kuzatuma Minembwe yose yigarurwa na FARDC. Hari ibintu ugomba kumva neza tuzi twava muri Minembwe. Ukugeza magingo aya Minembwe ntabavuga ko ibintu byarangiye gute, nubwo M23 ivuga ko yigisha inyuma FARDC, ariko ko FARDC nta kiratangaza kigiye gukora cyangwa se ngo yemere ko yatakaje uduce ituze. Nta wakemera ko umutekano ubonetse 100%, ahubwo nukurikirana nanone cyangwa gukomeza kurikirana amakuru yaho umwanya ku wundi. Tujya muri Masisi. Muri Masisi habaye imirwano nanone ikomeye, agace ka Muhwera habayemo isekiza ritoroshye cyangwa se imirwano ikaze. Ni mu minsi ibiri ishize imirwano ikomeye yatangiye ihuze M23 n'itsinda ry'imitwe ya Wazalendo mudugudu wa Muhahirwa benshi bakunze kwita Muhwera, uherereye mu itsinda rya Kibabi ya mbere ndetse mu gace ka Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Rihohoterwa risa
ribaye iminsi mike gusa mbere yuko ikizamini cya leta cy'amashuri y'umwaka wa 2025-2026 gitangira nk'uko societe civile yo mu gace yabitangaje ku wa gatandatu tariki 19 ku wa gatanu tariki 19 Kamena 2026 igaragaza impungenge zikomeye bafite nyuma y'ibi bitero zavumbutse muri aka karere. Nk'uko amakuru aturuka mu gace k'aho ngaho abivuga, kuva ku wa kane ushize urusaku rw'intwaro zikomeye n'izicuritse rwumvikanye mu gace kari hagati ya Bibatama ndetse na Kasenyi hafi ya Rubaya mu gace ka Bahunde ni muri kare ka Masisi muri Kivu Amajyaruguru. Intambara yongeye kugaruka nyuma y'iminsi mike gusa, nyuma y'iminsi myinshi y'ituje yari ibaye, gusa iyi ntambara ari mbi cyane, byatumye abaturage benshi bava mu byabo bajya gushaka ubuhungiro kubera imirwano. Mu gihe umutekano muke ukomeje guhungabanya ubuzima bwa buri munsi, abaturage bafite ubwoba cyane bw'ishobora kubabaho ndetse bisa naho batumva neza uburyo ubuzima bugiye gukomeza. Societe civile yo mu gace ka Gatoyi uyihangayikishwe cyane n'ibizaba ku banyeshuri bo mu mwaka wa nyuma amashuri yisumbuye bazatangira gukora ibizamini bya leta ku ya mbere tariki 22 Kamena, nk'uko zatangaje cyangwa se nk'uko zatangajwe n'umuyobozi w'ishami rya Masisi. Kane ibigo by'ibizamini bya Luke ya mbere, Luke ya kabiri zabanje kuba mu itsinda rya Nyamaboko zimuriwe muri Kinigi na Rubaya mu cyumweru gishize kubera umutekano muke nanone wari wumvikanye muri kariya gace ku buryo budasanzwe, kandi bigaragara neza cyane ko ari biteguye ibizamini siko byakomeje kuba. Urumva rero ko ibizamini bya leta kuzabikora bizagorana cyane cyangwa se bigiye kuzamo ikibazo muri ako karere. Masisi birumvikana. Iyi mirwano yaje n'ubundi mu gihe byavugwaga yuko abari epfo mu gice kigana nanone mu cyerekezo cya Rubaya naho bakaniye bavuga ko bagiye kugaba igitero kitoroshye kandi ngo berekeze indani muri Rubaya centre ndetse no ku kirombe cya Rubaya cy'amabuye y'agaciro ngo bahigarurire kandi bahagenzure mu buryo bwuzuye. Ibyo ngiye gushimangira cyane ko n'ubundi bagifite agatima ujya kwifatira Rubaya n'igitero cya ruguru Wazalendo na FARDC bisa nk'aho ariyo nzira bashaka gufungura, nubwo ngo bishaka kugira ingaruka nanone ku basivile bahatuye barimo n'abano banyeshuri, ari navyo biteye inkeke societe civile. Mujyane muri Walikale naho ibintu ntago bizoroshye. Walikale naho rwongeye kwambikana imirwano ikomeye yateye abaturage ubwoba bwinshi bibaza uko ibintu bimeze. N'urujijo ruracyari hejuru mu mujyi wa Batakirwa ni mu cyerekezo cya Bafuna mu gace ka Walikale muri Kivu Amajyaruguru. Nyuma y'imirwano ikomeye hagati y'impande ebyiri zihanganye z'umutwe witwaje intwaro wa Uhuru DRC. Iyi mirwano yabaye ku wa kane tariki 18 Kamena 2026 hagati y'imidugudu ya Bubere ndetse na Ikseya, bituma abaturage benshi bava mu zabo bitewe no kwikeka cyangwa se gutenya cyane ku rugamba rwa Basati. Aka gace ko ntabwo ari 23 ivuga ko yagabyemo igitero, oya ahubwo nuriya mutwe mu bwiharuguru. Nk'uko amakuru aturuka mu nzego z'ubuyobozi n'iz'umuco abivuga, imirwano yatangiye ubwo abarwanyi b'abayoboke ba Desire Kashila Mashite bagwaga mu gico n'abantu b'abayoboke ba Shimilayi Mushonganya Zidane. Iyi mirwano ni imwe mu makimbirane akomeje kugabana uyu mutwe cyangwa se kugabana muri kiriya cyerekezo cyangwa se kiriya gice uherekeza mu gace ka Waroba ndetse na Bafuna mu cyerekezo cya Walikale cyangwa se mu teritwari ya Walikale. Raporo yibanze yavuye mu nzego zibanze igaragaza ko abarwanyi 5 bo mu mutwe wa Mashite bishwe, maze abarwanyi 3 bahanganye bakomereka bikomeye. Amakuru aturuka mu gace kandi ka Wanyanga avuga ko abakomeretse bimuriwe mu bitaro bikuru bya Walikale aho barimo kuvurirwa kugira ngo bitabweho cyane ku buryo bukomeye, kandi bigaragaza neza cyane ko byaba biteye ikibazo. Hagati aho ikibazo cy'umutekano gikomeje gutera impungenge ku ruhande rwa Ngola na Ntoto kubera gutinya imirwano ishobora kwiyongera. Abaturage bo mu midugudu iri muri uyu muhanda cyangwa se iri kuri iki cyerekezo nabo ubwabo kavuga yuko bari kubona ibintu byinshi bisa n'uko batera ubwoba. Kuva kwa gatanu mu gace k'imirwano hagaragaramo ituze, ariko amakuru yo mu gace k'imirwano yashimangiye ko ibintu bikomeje kuba urujijo kandi bihindagurika. Muri iki gihe bigoye kumenya itsinda rigenzura ako karere. Wibuke abangaba bari kurwanira mu gice FARDC idashaka ko M23 zizajya kwigarura cya Walikale, ariko benshi bakavuga bati ko nubundi twumva se nyamara umutekano aho ngaho ugoranye cyane kandi umutekano ari wo bashakwaga mu buryo bwuzuye.
batwumva ibintu bigoranye ku rwego ruremereye cyangwa se ku buryo budasanzwe, usanga abantu bafite ubwoba ndetse n'inkeke. Ibintu bimeze biti, ugasanga abantu bari kwibaza byinshi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ari nacyo kibazo nyirizina gihari. Ningushimira yuko tubana buri munsi umunsi ku wundi, kandi nkagushimira ko uri inshuti nziza, sindaba nibeshye, ubana natwe buri munsi. Ngende Umuhungu wa Kamanzi w'Uruwande, ngaho gubwa neza, ugiriye byiza uyu munsi wose, ubane natwe nkuko n'ubundi usanzwe bikora. Amahoro, imigisha n'amahirwe n'ibyo nkwifurije. Salam shalom.